ariko Sabe wagorwa gusa icyo nakunde famille ya Sabe afite umugore uri strong iyo abagore bose mwabaga nk'umugore wa Sabe ariturije urugamba rwari rwanye bucaca yiturije ahubwo ahita yigera kuri Instagram akabarisha umutima ati ngiye n'umuryango tumeze neza kandi mu by'ukuri buri abasanga hari n'ukuntu ariko nari kubyerekana ariko yego rwose sindi umu big energy simbarwanya sinshyigikiye n'isimbi gusa Sabe yakoze ibintu byinshi byiza n'iryo kosa yarikora nta mugabo udakoze nta n'umuntu udahemuka nta n'umugabo kimwe nk'uko nawe yago utashimishije abantu bose biravuga ko hari n'abo yateye inda akabihakana umwana akaba agiye gukura atazi se nawe si perfect nibuzuzanye basengera umugozi umwe twiganira ku musozo biravugwa ko Miss Muheta ashobora gukatirwa sogonderi ye ipfuye ubusa araremuka amanutse karabaye ibyaruhiye byose awa biravuga ko n'akazi yahagaritswe atagihembwa bahise bamwirukana ataranaburana kugira ishyari ko umuntu yubatse amazu yabyaye abana bazamukiza ubu nka kariya kana mwakazizaga iki koko ubu ye mureka kwenjoyinga ubuzima amashuri yize mana we rubanda murashoboye twihanganishe aba babyeyi ubuse mama wameze ati ni ukuri mwihangane pe uyu muryango ukomere n'umuryango wuriya mwana w'umuhungu nawe uriya moto yageze wazize impanuka kandi shaka ikibabaje na sister we yari amaze iminsi agiye ibaza igikomere mama wabo kwamugana ari ibintu by'ibitambo wa ibaza igikomere mama wabo afite umushiki waragiye na musaza umusaza waragiye muzi ukuntu igisa kiryana ureza umwana wabyaye wowe arakunyariye amajoro urarurira ageze aho kumwenjoyinga ugiye kwicara ariko wamenye ute ko igiseke ryana muko niyo naba nabizi se sinumva babivuga ahubwo se mu ishuri wambwa nimo mwabyize kandi narwaye n'iryinyo numva bavuga ngo kiryana kurusha iryinyo bakobwa bara ko niba numva ujeje nawe muko byose birakaze ariko tuvugishije ukuri ni ukuri bana umusenge rero nibasenge pe uko ashobora kwageze reka tubwire abantu impera z'umwaka zageze ibyo ibaze namanuka Yesu we umukwaferi ubwogosha uriya musatsi we kuba yarabaye misi impamyabushobozi zose afite ziraba ziteshejwe agaciro nagaruka ikintu araba yemerewe ni ukwihishingira iyo butike n'iyo shopu nawe nta kazi ka leta yaba yemerewe kereka bamukatiye akajurira ariko amezi 6 araramukasino kamubayeho urubanza harya ni kuwa kane n'ejo bishobora kuba ari ejo cyangwa kuwa kane tujyeyo nabonye n'aba minsi barwitabira twigireyo tumenye uko bimeze ariko Muheto yaba mbabaje yababaje abantu benshi pe ariko binabaye isomo mwarubyiruko erega nta kiza cy'inzoga niba unazifata nywa resi wiyicariye iwawe nese ubwo Muheto araba yararuhiye iki koko ariko dari cyo bita kurangira nabi kwitwa misi uhagarariye igihugu bikarangira inyuma y'amafera beto n'agapara kubera inzoga ariko manyinya we undekure nawe ikibazo cyawe ngo nugira uraza abashyitsi udukozeho rubyiruko mufate isomo umwana yari ari muri anniversaire nawe yari mu minsi nuko wenda atabigiyemo ngo abe nka mukuru muri anniversaire umwana yabatumiye muranyweye murariye murahaze muri ijusi ibaza ari kuguhitana ku munsi anniversaire yawe bakagucishaho ku munsi wizihiwe iyo mureka hakarengaho nk'umunsi umwe havese ni ukuvuga ngo bari muri anniversaire yego irangiye ajya ku bwiherero
yagiye muri agiye mubwire niyagaruka tuvugisha ukuri uriya mwana w'umukobwa hari umutima yararwaye ni ukuvuga ngo bamuhereyeyo bamuhereye yagiye biravugwa habuze nk'umuntu wahise nk'amucomekeramo none se kereka niba umuryango we batubwire nubwo bari mu bihe bitoroshye uriya mukobwa nta mutima wenda yararwaye nta hypertension nta bya birwara se hari umwana ukiri mutoya kereka niba yari afite indi ndwara itazwe ako sinumva ukuntu umuntu ajya muri dushe nagaruke ntarwaye ngo amaze igihe kinini mu bitaro wasanga wenda yari afite cya kibazo cya hariya bwa burwayi ukunda gufata mu mutwe ni stroke ntabwo umuntu yategura anniversaire afite stroke ntabwo umuntu yategura ikirori cyo kwishimira imyaka ye atameze neza yari kurindira undi munsi urakeka umuntu yafata amafaranga angana kuri akayatakaza mu bantu atishimye erega ni nabwo yari agisoza kwiga nta gihe kinini cyari gishize yari arimo yishimira ibyo yagezeho ako mwabana mwe mugira ishyari ese ko biri gukekwa nubwo bitaremezwa haramutse hari umuntu ubiri inyuma buriya wungukiye he wa muntu we koko uriya mwana ko umuntu ashobora ibi biyanyatuyeho noneho usanga nk'uwo muntu wafashije agenda avuga ngo ni uko umwirataho cyarakize kirasesagura kiba kigereka ko kindenzeho mwahatuje tukabana buretse nkwereka uyu munsi wa none ko uwitwa fata ku mavuta si yagiye kuburana uyu munsi wa none yari afite imbaraga nyedamu uzi ukuntu yarebaga wabibonye hanyuma rero none buretse nkwereke ko hari abantu ari bo bikururira iki ibibazo yahawe gasopo ntiyumva ndetse bamutumaho ntiyumva ati sinzitaba ribu hanyuma uyu munsi wa none hakaba hajwemo umwandiko uvuga ngo The Ben na Meddy nibo bagize gute biravuga ko bareze aribo bamureze no mu rukiko ngo byagarutsweho aha none kuki we yatondaguye iyo miryango y'abantu yayitondagiye abishaka we kuki atavuze ibindi erega hariho ibintu byinshi byo kuvuga tunavugisha ukuri fata ku mavuta simwifurije ikibi ariko niba koko yaravuze The Ben yarakabije The Ben ujye ubona akunda kuza muri ino mihanda sibavuze ngo yakurisha ngo akicecekera bakajya gutesha umugore w'umutwe ngo buriya ngo Pamela ngo ari kurira ngo ari mu mashuka mwari mubizi ko ari kurira koko The Ben ni umuntu udakunda ino mihanda nyine araza akikorera utuntu twe ariko nta bintu by'amatika ajyamo nyine mureke nasaga ajya agira sibyiriya ye na Bruce Melody hako nabwo ubona yikwamiye erega ikikwereka umuntu uzi guca bugufi nako ntabwo yaduhunze ko yigendeye ko yavuye muri sekira yibereye muri gospel Meddy koko yakoze iki ntabwo yavuze ngo umugore we yirirwa akubita Meddy ngamukubita ngo akamubwira ngo niyoza amasaha Meddy yanakoze n'igitaramo ejo bundi avuga ati gushwana nyine ngiye ndashaka kubaza tujye tuvugisha ukuri Dr Murangira yatangaje inkuru hanyuma yatangaje ibihuha tujye tubwiza abantu ukuri ubwo se urumva byashoboka none se kwemera icyaha ukavuga ati ngiye narabinyweye akicira bugufi akemera narabinyweye rwose ibyuma byabo se byaribeshye ibyuma byabo se byaribeshye ntago umuntu nkuriya uhagarariye ribu umuvugizi mukuru wa ribu yajyanye ngatangaza urumva ni ikindi cyaha noneho yongereye yafata senkwanga pe ariko ca bugufi wemera ariko rero amakosa y'umugabo ngo nibwo buryo nibyo mwitwa nyine mureke nyine Imana igira abantu ijyana hariya kwigisha ariko ribu ko muri mu kazira nyine n'abakozi b'Imana bariya n'abakozi b'Imana bagomba kujya mu kazi Imana yabatumye nabo basigaye mu batwara oya nabari kandi ari nabo bari bujyeyo mujyane pe oya nabo bari bujye kuko bariya n'abakozi b'Imana Pamela ariturije yimereye neza uragiye ngo natwite The Ben natera inda urabizi neza nyine ngo niyereke ngo ninagire ngo namwereke inda ayikweretse tubahaye ikaze mwese mukomeje kubana natwe amuherereho mu bihugu bigiye bitandukanye tubifuriza kugubwa neza turi kumwe na Paula Official hanyuma na Safiro TV
ndetse n'inshuti zacu z'akadasohoka, inshuti magara bakomeje gukanda subscribe, kandi reka tubabwire ngo saya tubaha ibiganiro byiza abakunzi ba Paula TV official. Imana ibahe umugisha. Hari umwana nabyutse mu gitondo nsanganyereje nk'ubufoto nk'icumi, ambwira ati wabonye ko inshuti zanjye zose nakozeho subscribe. Imana imuhe umugisha. uwo mwana w'umukobwa nzamuzana kuri kamera, dufitanye gahunda. Umwe Akaganiro cyangwa twenda n'umukecuru? kubatamo. Ni umushuti wanjye. ni mwiza tumurangira umugabo? Tuzareba nazo, gusa ni keza. Ni keza? N'akabyuti? cyangwa nzamwirangira? Hasoje no kwiga. Okay. ubwo arampamagara. Aguhamagare mu bivuganye. umeze neza ariko? Meze neza, ni ukuri ndashima Imana. Mfite vibe pe, mugani wa Yongwe, mfite vabu, ndimo neza. Ariko reka mbabwire ngo, ariko se kuki abakunzi ba Paula TV official ko batari kumbwira ati tubigenze gute? Oye, batari kumbwira ati bagwane? ati bagire bakanda akanyenyeri ati ko birimo neza. Turakanda da, mukande ndetse ubwo waba wumva kamera tuzikure ngo nta kamera ngira. Batari gukanda akanyenyeri? Kuki mudakanda? Ntabwo mushaka kuntera inkunga? Mukande pe. Ariko nanjye batera umunyamakuru inkunga. Umuntu ubiri inyuma. Ubiri inyuma. Ariko rata nanjye abakunzi bawe nanjye ndabakunda. So bakunda? Ndabakunda pe. Dukundane. Mureke dukundane, nanjye bankunde mbakunde. Bavuga ati Damuru turamukunda. No wacu. Bajye bajya kwa Paula bakwandeho, bajye no kuri Safiro bakande. Tuzamurane. Dushyigikirane. Ariko agataho wambaye neza. Mijana se. Nako 5. Ijana ndarifite. Ijana rifite? Mangaga 5. Nguri biraha. Oya, kubera ko dufite inshuti z'akadasohoka kuri Paula. Ntago bamba 5 Paula TV official ubwo baduha 5. Ugiye nimba koko bagukunda bakanda akanyenyeri 078. Ese ko ugira? Oya, buretse 078. Nimba koko badukunda, batwemera, bakugurira ikintu cyitwa amata y'Inyange n'ibiraho. Okay. 078 2 6 3 8 3 9 6 gahita ushyiraho urwego, umubare w'amafaranga kagenda neza. Koko habure n'umuntu wakugura ibiraha bya sengisa koko? Busarabo. Jiwe ntago nabikugurira kandi dufite inshuti. Niba bingurire. Oya, ariko na sengisa reka bahere ku mutuku. Cyangwa inyende basi. Sengisa umwanjye. Umuntu wambaye neza, usa neza gutyo. Ubu ngubu uko nambaye ndenze ego kuko nambaye nk'uduhumbi 500 uko kume sengisa waba umfobeje. Tumaze iminsi dukora ibiganiro bigiye bitandukanye. Nanone uyu munsi tugiye mu mwandiko w'abantu w'impfu ziri kugenda ziba, impfu zitunguranye. Mutacesha urumeza Damuru we. Tekereza umwana w'umukobwa. Uriya mwana w'umukobwa arihirinze, yize primaire, yize secondaire, iyo nzara yo ku ishuri, yize kaminuza, numvishe ngo yarafite na masters. Arayirangije, none yitabye Imana. Atanayakoreye basi ngo yafiningiza yarye, asige n'uwo muryango. Ako se bantu mudukurikirana, ubu koko ntabwo mwabona ko umubiri ari ubusa? Ayo mafaranga utunze wamayeho nkaryaho utayajyana koko utanandemeyeho. Gusa tureke blague Damuru, bino bintu birababaje. Kuki kwa 12 mu mpera z'umwaka zigeze abantu bitaba Imana ari benshi? Ushatse kuvuga ko barimo gutambwamo ibitambo? Nukuri hano hari ikintu kibiri inyuma. Abantu bafite amashyari, abantu bafite inzangano, mwabaye iki? Byagenze gute? Ubu nkuriya mwana w'umukobwa koko ndamutuvugisha ukuri. Umwana yarari muri anniversaire. Nawe yari mu minsi nuko wenda atabigiyemo ngabe nka mukuru. Muri anniversaire umwana yabatumiye. Muranyweye, murariye, murahaze, murijuse. Ibaza ari kuguhitana ku munsi anniversaire yawe.
bakagucishaho ku munsi wizihiwe iyo mureka hakarengaho nk'umunsi umwe havese ni ukuvuga ngo bari muri anniversaire yego irangiye ajya ku bwiherero yagiye muri agiye niyagaruka tuvugisha ukuri uriya mwana w'umukobwa hari umutima yararwaye ni ukuvuga ngo bamuhereyeyo yagiye biravugwa biravugwa habuze nk'umuntu wahise nk'amucomekeramo none se kereka niba umuryango we batubwire nubwo bari mu bihe bitoroshye uriya mukobwa nta mutima wenda yararwaye nta hypertension nta bya birwara se hari umwana ukiri mutoya kereka niba yari afite indi ndwara itazwi ariko sinumva ukuntu umuntu ajya muri dushe ntagaruke ntarwaye ngo amaze igihe kinini mu bitaro wasanga wenda yari afite cya kibazo cya hariya bwa burwayi bukunda gufata mu mutwe ni stroke ntabwo umuntu yategura anniversaire afite stroke ntabwo umuntu yategura ikirori cyo kwishimira imyaka ye atameze neza yari kurindira undi munsi arakeka umuntu yafata amafaranga angana kuri akayatakaza mu bantu atishimye erega ni nabwo yari agisoza kwiga nta gihe kinini cyari gishize yari arimo yishimira ibyo yagezeho ako mwabana mwe mugira ishyari ese ko biri gukekwa nubwo bitaremezwa haramutse hari umuntu ubiri inyuma buriya wungukiye he wa muntu we koko uriya mwana ko umuntu ashobora kugira ishyari ko umuntu yubatse amazu yabyaye abana bazamukiza ubu nka kariya kana mwakazizaga iki koko ubu iyo mureka kwenjoyinga ubuzima amashuri yize mana we rubanda murashoboye reka twihanganishe aba babyeyi ubu se mama wameze ati ni ukuri mwihangane pe uyu muryango ukomere n'umuryango uriya mwana w'umuhungu nawe uriya moto yageze wazize impanuka kandi ishaka ikibabaje na sister we yari amaze iminsi agiye ibaza igikomere mama wabo afite ari ibintu by'ibitambo wa ibaza igikomere mama wabo afite umushiki waragiye na musaza umusaza waragiye muzi ukuntu igise kiryana ureza umwana arakunyariye amajoro urarurira ageze aho kumwenjoyinga ugiye kwicara ariko wamenye ute ko igise kiryana muko niyo naba nabizi se sinumva babivuga ahubwo se mu ishuri wa mugani nimo mwabyize kandi narwaye n'iryinyo numva bavuga ngo kiryana kurusha iryinyo bakobwa bara ko niba numva ujeje nawe muko byose birakaze ariko tuvugishije ukuri ni ukuri bana umusenge rero nibasenge pe uko 12 twageze reka tubwire abantu impera z'umwaka zageze ibyo mwariye byose mugiye kubyishyura ubu turaje tubone impanuka turaje tubone uwagendaga inzu zaguye ku bantu njyewe umwaka ugiye kurangira ngira ubwo nukuri musenge nari impfuye byagenze ute nari impfuye pe narwaye malaria yikubagaho nibe nawe warayirwaye oya buretse wumvise ibinini bitangenderako urasinzira rwose umva ngendera ko aho narindi ntago nari impazi nabonye ngaruka ngaruka nacitse ibisebe mu kanwa meze nk'umuntu wagira ngo wirumye umuryango wanyu se nta kuntu mwabigenzaga reka ntago muterekera reka nakuze iwacu mbona bakijijwe gusa igihe hari icyo izi mfu ziriho ziteye ubwoba noneho mu rubyiruko basi hagiye abantu bashaje bari isi byara noneho reka tubwire abantu reka tugire inama urubyiruko nibareke gukoresha bano bantu tugendana si inshuti zacu ibyo ari byo byose iri anniversaire yari irimo n'urubyiruko ni abantu bashaje bari bahari izi nshuti zacu nizo zitwira umuntu wa mugani w'umukobwa nizo zitwirangira atumiye abantu agiye muri arababwira ati reka njye hariya kwihagarika ndaje agiye cyangwa se bakaba baramwohereje ikihembe
hari ukuntu umuntu avuga ati reka nze agenda ari sinyari kavuga ati nagira nahaguruka akajya hanze nabihamya ko ari igitambo cyangwa izo mpembe ariko urupfu buretse umuhanuzi witwa Nibishaka Theogene yigeze kubwira Justin ngo ugiye gupfa. Justin ahita akora iki? Impanuka. Nakora daravuga ngo Buriyane nataza gusaba imbabazi Korode nawe akora impanuka. Nawe akora iki? Bisobanuye ngo ese ubundi tuvuge zira n'imbaraga z'Imana cyari ukundi kuntu babigenza. Nyine hari nta wamenya. Ariko se nimba uri umuntu w'Imana koko ni ngombwa kwatura umuntu ikintu kibi ku muntu? Reka nubwo Imana ihutiraho, Imana baranayibeshye, ntabwo Imana ihana kuriya. Yego baravuga ngo aho kugira ngo iguhombe yaguhombya, ariko ntabwo Imana ihana kuriya. Njye biriya bintu njya mbishidikanya guta umuntu avuga ngo urakora impanuka ukayikora. Niyo mpamvu rero navugira aba bantu badukurikiye niba maso ahubwo basenge kuko turi mu bihe bitoroshye. Nuse ni wambwira ute umukobwa arapfuye, musaza we yishwe n'impanuka, uyu mukobwa nawe nyakwigendera nawe arapfuye, aguye muri dushe muri toilette atararwaye. Urumva se hatarimo akantu hatarimo uburozi aho ngaho? Ni nk'uko nguko wasanga uyu muriya muvandimwe Emeline yaranyweye inzoga kubera urukundo rwinshi yakundaga The Ben, akaba ari umugore w'umugabo ute? Umugabo w'umugore nose ubu nta muntu w'umugabo wagukunda. Ariko oya ari umuntu dore ibyo mbabwira Ayisharaje ateye abagabo nta magweja. Misi arabitegereje ati izi ntuza z'abahungu. Ese ubundi tuvugisha ukuri, umugani wa Scovia ko nawe yabivuze, umugabo afite umwana afite umugore araje kugutereta, ubundi ubwo umugabo yitwa iki? Yitwa umugabo. Yitwa umugabo. Harimaye rero nimbwa niba akazibeshyere. Dore impamvu mvuze ngo imbwa niba akazibeshyere, mufata abagabo mukabita imbwa. Njye sinafata wenda umuntu ngo mwite mugereranye n'inyamaswa, n'ubwo inyamaswa mbere ari umuntu, ariko imbwa hivi kagera ikunda ikibwana cyayo. Imbwa hivi kagera ikunda ikibwakazi cyayo. N'ikimenyimenyi n'umuntu badafite icyo bapfana irinda gusa. Iyo wenda kumwegera iraguhunahona, ntishobora gutuma uhagera. None umugabo ataye umugore we, ataye abana mu mwisimbwa, umuntu mva mutamubeshyeye, uwo ni ikigwari pe. Nahahuriye n'imbwa, kuko imbwa umuntu ikunda niyo yumva igukekaho ikibi tangira kumoka utaranamwegera. None wataye umwana ataye umugore umwisimbwa, urumva ko kuba utamuhemukiye. Shaka kandi kazina umwita naho imbwa wapyo. Se gukunda umuntu ntago bibaho. Ariko uwo wagiye gushaka ukamurambagiza ukamutera inda, tuvuga ko utanamushatse, mwaryamanye utamukunda. Ese ubundi urwo rukundo rujyayo mumaze kubyara. Ubonye se mudashobokanye? Ubonye mudashobokanye. Kuki utabibonye mbere? Kuki ubutarabibonye? Ibihe bigenda bihinduka. Ariko ibihe bihinduka. None kuki umugore yikora gutya? Uzana nakumva mwarabanye mugakora divorce, aho ndabyumva, ariko ntago hambwira ngo utaye umugore n'umwana mu nzu ugiye gutereta agakumungu mbwire ngo nago mwashobokanye. Hari igihe abagiye gushaka ke. Ushobora kubyarana n'umukobwa bisanzwe bino mutakoze ubukwe, wenda bikaza kurangira mutabanye ukiteretera ndaho ndabyumva, kuko hari igihe nyine. None se ushaka ke? Ariko ke umugore wawe washyize mu mago ukamukwa ukamutoranya mu akosi ujya gufata icyemezo. None se urabyutse mu gitondo nushyira amazi muri dushe umugabo wawe, umukozi n'ubikoze, umukozi n'utekeye umugabo, umukozi n'usasa n'ukoropa icyumba, niwugira gute? Hari ubwo reka nkubaze mwibarize umuntu wakubyariye umwicaje ukamubwira ati bino bintu rero abakeneye urukundo rushya. Abagabo ni munyurwa, abagabo turabana beza, abagabo turabana beza, abagabo turabana beza. Uzikunda abagabo turabana beza? Simvuze ko mwese muri ba tukagukwita ariko ni munyurwa bebe sweet. Niyo mukorera ibingana iki na mugabo unyurwa. Noneho nikigeretseho tukagutera inda ukapfa.
urwo ni urwo rukundo aho umuntu aba yirirwa agendana iyo ndasema muri kumwe si uburyama ugasinzira umugore ari kurukagura none none si ubwo ngubwo urumva ari utewe inda ari n'uyiteye ufite ikibazo gikomeye n'indi ufite ikibazo ari uwayiteye n'uwayitewe bose baragifite bafite ibibazo ariko umugabo niwe ufite ikibazo gikomeye umugore niwe usiteragura reka nkwereke hababaza gutera inda kuko uravunika ariko muvunika ute ko ubikora wishimye noneho ikintu kimbabaza akwaka kwita sheri shushu twiti mutima wasanga ari nk'umunota umwe indiga bayinjiye ariko iyo mubwiye ngo sheri ndatwite yamaye sinkuzi sinera inda uri uwahe jya kubibwira inka Nyabugogo ahako guhinduka mute ariko reka tuvuge ngo hari abagore yego hari abagore nanone bahuye n'ibikomere hari n'abagabo bagiye bahura n'ibikomere ahubwo twibaze ngo ese izi ngo dushyire ku munzani dushyire kuri percentage ababi ni abahe kurusha abandi bose none se nk'uyu mugabo buretse gatoya nk'uyu mugabo wavuze ko umugore yamuciye inyuma akajya gusambana na nuza na gitifu uyu mugabo ni wari ufite ikosa sinavuze rega ko abagore bose ari babi ariko ngiye nkize kwijanisha abagabo murakaza ahubwo ari igihe ushobora kujya mu rugo rutari urwawe gute ese ubwo mugeraho gukora ubukwe mukajya kurahira imbere y'Imana ugatari urwaye none se kuki mudafata ikihese ngo mwigane nyine ni bya bindi byo kuvuga ngo mbonye umukobwa mwiza uteye neza ufite amabuno meza useko karerembura uyu ufite nyashi urumva uyu nguyu ni wumbereye nawe kubera ko abona ko ufite amafaranga ufite amatuza aturiya musore niki ati reka nge kugama yizuba reka mbe nta poreza ukabuzi ngo utwaye iki umugore kumburwa utwaye gashini nabonye akantu ngo nujya gushaka umugore cyangwa umugabo uzabane n'umuntu udakunda kugira ngo nakubabaza kugenda bizakorohera kuko umuntu ukunda cyagukorera cyose umuguma ubundi se renda wavuga gutyo ngo azashaka umuntu akunda uwamuremye we aramukunda tureka unsubiza aho ngaho Imana yamuremye ese iyo ubaye umwesikoro ukabeshyira mugenzi wawe ukaroga mugenzi wawe ukamujyana mu bapfumu bwo ubukunda iyo Mana yaremye mugenzi wawe abantu rero nibareka uburyarya kandi rwose urukundo ruturimo ahubwo nuko mwakurikiye by'isi oya naho nga nago turi bugendane neza nta rukundo ruhari ndamuzi urukundo mfite ngaho nkunda rero nimba urufite ngaho nkunda ndagukunda I love you je t'aime ndagupenda oya kuko yego hari abafite urukundo ariko iyo urebye nk'ubu reka tuvuge kuri social media wambwira ute abanyamakuru bakundana n'abaye nje nawe wowe nanjye abandi nibyo cyo Juste neza Ezekiel tuba tubona barurimo Ezekiel nushaka kumusaba ikiganiro azakigu ntago yakwima ikiganiro ntago mvuze ko yanyima ikiganiro ariko Juste none ntago tubona abantu bagambanirana ibintu yago yavuze ngo kanaka yishiye kanaka kugira ngo atazajya gukorera ikiganiro kuko erega bariya nyine baba bafite ibintu bapfa ariko kibaza ngo ese ku cyumwana usanga yica se cyangwa akica nyina njewe ubona ibi bintu atari iyo myuka mibi cyangwa se ariho no kutegera Imana ngo basenge isi yaranduye hahandi ushaka gukorera ibintu byiza umuntu kuva kwa mbere kugeza kwa kangahe akakwitora ibintu ubu ntago dufite abana bangana iki baririra hanze bavuga ati iwacu ntabwo dufatwa neza kandi bafite uburyo gasaba mwana yambara ibirenge se ari umutungo jewe njya mvuga ngo Imana nima amafaranga ikama amafaranga ngatunganira ngewe hari ikigo ngewe cy'abantu batishoboye ngiye nzashinga ibyo bintu nabisabye Imana nanjye nenze ko nzagishinga none ikigo cy'imfubyi nicyemerewe
oya ngewe nzubaka mfata nk'imiryango udafite ipfu na ruguru none ati mugende mwiberemo damuru gusezeranya Imana ntusohoze ko oya ariko ngewe niyo nuza kuva na kera ngewe kuva na kera ngewe kuva na kera ni ibintu ngewe ni nanga umuntu usezeranya ikintu atazarinda ariko se reka nkubaze ubu ufite miliyoni urugero ufite miliyoni icyo ufite wirindira kugira menshi ubu se iki gihumbi uheho umwana wa reka nguhe urugero ko hari umuntu nigeze guha ibihumbi 50 ngo yishyure inzu akahita njyana mu bapfumu byambujije se kwitwa Damuru ntibikuzana kubuze kugira neza none se ibibi yanyatuyeho usanga nk'uwo muntu wanafashije agenda avuga ngo ni uko umwirataho cyarakize kirasesagura kiba kigereka ko kindenzeho mwahatuje tukaba buretse nkwereka uyu munsi wa none ko uwitwa fata ku mavuta si yagiye kuburana uyu munsi wa none yari afite imbaraga nyedamu uzi ukuntu yarebaga wabibonye hanyuma none buretse nkwereke ko hari abantu ari bo bikururira iki ibibazo yahawe gasopo ntiyumva ndetse bamutumaho ntiyumva hanyuma uyu munsi wa none hakaba hajwemo umwandiko uvuga ngo The Ben na Meddy nibo bagize gute biravuga ko bareze aribo bamureze no mu rukiko ngo byagarutsweho aha none kuki we yatondaguye iyo miryango y'abantu yayitondagiye abishaka we kuki atavuze ibindi erega hariho ibintu byinshi byo kuvugisha ukuri fata ku mavuta simwifurije ikibi ariko niba koko yaravuze The Ben yarakabije The Ben ujye ubona akunda kuza muri ino mihanda sibavuze ngo yakurisha ngo akicecekera bakajya gutesha umugore w'umutwe ngo buriya ngo Pamela ngo ari kurira ngo ari mu mashuka mwari mubizi ko ari kurira koko The Ben ni umuntu udakunda ino mihanda nyine araza akikorera utuntu twe ariko nta bintu by'amateka ajyamo nyine mureke nasaga ajya agira sibye na Bruce Melody hako nabwo ubona yikwamiye erega ikikwereka umuntu uzi guca bugufi nako ntabwo yaduhunze ko yigendeye ko yavuye muri sekira yibereye muri gospel Meddy koko yakoze iki ntago yavuze ngo umugore we yirirwa akubita Meddy ngamukubita ngo akamubwira ngo niyoza amasaha Meddy yanakoze n'igitaramo ejo bundi avuga ati gushwana ni ibintu bisanzwe kandi ni ibintu bisanzwe rero mureke nimbara ari abantu yakoze iki umuntu ukunda ntacyo utakora nyine mureke Imana igira abantu yigisha yaje afite intege nke fata ku mavuta yiyambariye utuntu tworoheje amazi mu ntoki mu maso bibona kandi yanahakanye ko nta rumogi bamusanze nta biyobyabwenge ayimina aha urumva irindi kosa yahakanye Dr. Murangira urabona aravuga ngo kuba yarabitangaje jewe na Muyoboke Alex dufitanye ibibazo guhera 2017 twemera ko Muyoboke we na The Ben bafitanye umubano ahuriye na Medisera n'undi muryango umwe nyine taramenyekana nyine ngiye ndashaka kubaza tujye tuvugisha ukuri Dr. Murangira yatangaje inkuru hanyuma yatangaje ibihuha tujye tubwiza abantu kuri ubwo se urumva byashoboka none se kwemera icyaha ukavuga ati ngiye narabinyweye akicira bugufi akemera narabinyweye rwose ibyuma byabo se byaribeshye ibyuma byabo se byaribeshye nago umuntu nkuriya uhagarariye RIB umuvugizi mukuru wa RIB yajyara ngatanga urumva ni ikindi cyaha noneho yongeri yefata senkwanga pe ariko ca bugufi wemera ariko rero amakosa y'umugabo ngo nibwo buryo nibyo mwitwa nyine mureke nyine Imana igira abantu ijyana hariya kwigisha ariko RIB uko muri mu kazira nyine n'abakozi b'Imana bariya n'abakozi b'Imana bagomba kujya mu kazi Imana yabatumye
n'aba basigaye mu batwara oya nabari kandi ari nabo bari bujyayo mujyane pe oya nabo bari bujye kuko bariya ni abakozi b'Imana Pamela ariturije yimereye neza uragiye ngo natwite de Ben natera inda urabizi neza nyine ngo niyereke ngo ninagire ngo namwereke inda ayikweretse nkana uri nyirabukwe Ezekiel Rukundo wamubonye Ezekiel aremewe afite ukuntu ari kureba nyine Ezekiel aremewe kandi ndashaka turakwakira kuri Kiranuka TV muri iyi minsi havuyemo ikaza ariko ikaza mu gihe itarahinduka iyo rwose ariko izindi ndi tayari kuri Kiranuka TV niho honyine uzasanga ukuri afite n'akana keza Ezekiel erega nawe ni mwizerega kandi afite n'umugore mwiza Ezekiel wakoze sabusa urumva reka dukomeze rero mureke nimba ari abantu Imana ibishaka kwigisha mureke Imana ibigisha mwicare mwige mugani wa Skaitu byari bikwiye none se rwose waje ukenewe reka ubushize twakoze ikiganiro ndakubaza ngo wigeze unywa itabi sinshobora aha wigeze unywa inzoga no mu nzozi zanjye mbi none ni gute wifatira umwana w'umukobwa ukajya mu kabari ukamara icupa rya mbere irya kabiri irya gatatu ugataha iwanyu ukomanga saa 6 z'ijoro cyangwa saa 8 z'ijoro se buriya barakomanga cyabarara ni ukuvuga ngo hagati aho ngaho tugiye kuvugaho ibice bibiri hari igihe haba harimo imyuka mibi cyangwa se warananiranye cyangwa se ari ingeso cyangwa reka rande ziwanyu anje niko navuze ariko man umubyari yirinze yigisha akwishyire primaire gardienne niho basigaye bahera cyangwa ni top ntago mbise aha ngewe narumye hose reka nkubaze uyu mudamu wafata ku mavuta nta gahinda afite aragafite kaye n'abana sha none nafata nari kwemera icyaha ngo bamworohere arimo kwiyongera ibindi 30 yemejwe imyaka iminsi 30 y'agateganyo ubwa mbere araje ati siniteguye kuburana aragarutse ati ibyaha bandeze ntago ngira gute ibiyobyabwenge nabyo bansanzemo ati muyobokere gisi dufitanye bifu guhera 2017 Dr Murangira ubu muhinduye iki Munyabinya ubwo urumva ibyo arimo ntago twanze ntago tumwifurije kujya ari ahantu kuko si ariko buri yewe wemeye ariko nige anemera icyaha akuze umuntu udashaka gusaba imbabazi wemera ko wowe unkurikiye wemera ko uzatinya umuntu udashaka kuvuga ngo mbabarira uwo muntu nabateganya no guhinda wemera ko Imana ishobora kukujyana hari ikakwifungira cyane ukavayo warakijijwe hari abantu bava hari none ikibi cyari abantu benshi bava barabaye na toromo bafite toromo cyangwa ahubwo bari ku murongo oya nyine ni bahava no mu mutwe harajijutse ariko sinaheza pe hari ahantu usanga ntabwo ari heza urumva ntabwo ari heza yego ariko nanone ni ikigo ngorora muco rero nimba uje kuri kamera ugahera ku wa mbere usebye umuntu ugahera ku wa kabiri usebye umuntu bakakwiyamata sinzitaba asa buriya yumvaga ari igiki harya ubwo ngubwo ari mu gihugu cyane ahubwo se yumvaga ari igiki ari mu Rwanda ngo suzitaba nk'ubu ngubu uyu witwa Yago ntabwo nimba akoze ikiganiro cya mbere cyanuza agakura icya kabiri agakura icya gatatu agakura icya kane akaza avuga ati ngensa imbabazi bundi reka mbabazi bundi atagusabye imbabazi wowe ubu Yago Yago nta bantu yababaje nta bantu yakomerekeje imitima nicyo kibazo we kuki adashobora gusaba imbabazi we tujye tubwiza abantu ukuri njyewe simpakanye gusaba imbabazi ariko si itegeko niba umuntu nyine abona kereka ngende kuvuga ariko kuri Yago buriya wavuze ngo wamusaba imbabazi sindi kuvuga sinyiri kuri fata ku mavuta wakwiye gusaba imbabazi pe fata ku mavuta asaba imbabazi yarahemutse niyemera icyaha cye buguru hanyuma Yago biriya yivugisha ngo nutansaba imbabazi ngo kino si kizaba ngo ararekura ubu se sadasa ari gukora ariko biravuga ko ari video
ntabwo afite y'umuvugabutumwakazi na Murungi Sabe bari kwinyesebura. ariko Sabe wagorwa. Gusa icyo nakunde famiye ya Sabe afite umugore uri strong. Iyo abagore bose mwabaga nk'umugore wa Sabe ariturije, urugamba rwari rwanye bucaca, yiturije, ahubwo ahita yigera kuri Instagram akabarisha umutima ati ngiye n'umuryango tumeze neza. Kandi mu by'ukuri buriya wasanga hari n'ukuntu ariko nari kubyerekana. Ariko yego rwose sindi umu big energy, simbarwanya, sinshyigikiye n'isimbi, gusa Sabe yakoze ibintu byinshi byiza. N'iryo kosa yarikora, nta mugabo udakoze, nta n'umuntu udahemuka, nta n'umugabo kimwe nk'uko nawe Yago utashimishije abantu bose. Biravuga ko hari nawe yateye inda akabihakana, umwana akaba agiye gukura atazi se, nawe si perfect. Nibuzuzanye basengera umugozi umwe. Twiganira ku musozo. Biravugwa ko Miss Muheta ashobora gukatirwa. Sogonderi ye ipfuye ubusa, araremuka amanutse, karabaye ibyaruhiye byose. Awa biravuga ko n'akazi yahagaritswe atagihembwa, bahise bamwirukana ataranaburana. Ibaze namanuka. Yesu we, umukwaferi ubwogosha uriya musatsi we, kuba yarabaye misi, impamyabushobozi zose afite ziraba ziteshejwe agaciro. Nagaruka ikintu araba yemerewe ni ukwihishingira iyo butike n'iyo shop, nawe ni akazi ka leta yaba yemerewe, kereka bamukatiye akajurira. Ariko amezi 6 aramuka sino kamubayeho. Urubanza harya ni kuwa 4 n'ejo, shobora kuba ari ejo cyangwa kuwa 4 tujyeyo. Nabonye n'aba Miss barwitabira, twigireyo tumenye uko bimeze. Ariko Muheto yaba mbabaje, yababaje abantu benshi pe. Ariko binabaye isomo mwarubyiruko, erega nta kiza cy'inzoga. Niba unazifata nkwa resi wiyicariye iwawe, nese ubwo Muheto araba yararuhiye iki koko? Ariko dari cyo bita kurangira nabi, kwitwa Miss uhagarariye igihugu bikarangira inyuma y'amafera beto n'agapara kubera inzoga. Ariko Manyinya we undekure nawe. Ikibazo cyawe ngo nugira uraza abashyitsi udukozeho. Rubyiruko mufate isomo mwige pe. Nawe wateganyaga kuzinywa isubiriza y'akawe karenge, nawe uzinywa ihane cyangwa winywerere sigabuna. N'abanywa agatabi byo n'urundi rwego, kandavuga kamagi usabwa baracyabaho. Barukura hese ko rutemewe. Twisoreze birimo iyo mihanda ni agahinda gusa. Musengere Muheto, bakunzi ba Muheto, tumusengere turebe ko umwana wacu agaruka. Njye Muheto manumva nukuri afite ikindi kibazo, biriya bintu atarabitewe n'ingeso mbi. Pau, twisoreze bakunzi ba Paula TV official na Safiro, turabashimiye. Ibiganiro byacu nakagaruka, Imana ibahe umugisha, mukomeze kudushyigikira, ibyiza byose bibabeho, turabakunda. Ni shalom. Shalom.